Tuganira mu magambo yayo aho dukomeza kwiga amahame agenga kwitungira amagara mazima ndetse n'ikimani dusaba. Uyu munsi turiga uburyo Temperance itahawe abantu bose keretse abatoranijwe n'Imana. Temperance ni ihame ryahawe ab'Imana yatoranije. Imana yatugiriye neza idutoraniriza imibereho ikomeye kugira ngo tugire imibereho yirinda nicyo Imana yatwifurizaga, kandi nanjye nicyo nifuriza buri muntu wese. Kare twabonye amagambo atandukanye arebana n'isi turimo n'igihe tugezemo n'itorero turimo, ndetse n'akaga k'inyigisho zitandukanye tugenda duhura nazo, zigenda zidusubiza inyuma, zikatugwabiza, zikadukura mu kwera kwa Kristo. Uyu munsi turahera ku isomo riboneka mu Befeso igice cya mbere ku murongo waho wa 4. Handitswe amagambo avuga ngo isi itararemwa Imana yadutoranirije muri Kristo kugira ngo tube intore zayo tudafite umugayo imbere yayo. Imana ihire gusomwa ku ijambo ryayo. Muri Bibiliya yera ho havuga ngo nk'uko yadutoranirije muri we isi itararemwa, nk'uko yadutekereje kera mbere y'uko iturema, yabanje yatugira mu bitekerezo byayo, maze igena uburyo tuzabaho, igena uburyo tuzaba tumeze, ngo nk'uko yadutoranirije muri we isi itararemwa kugira ngo tube abera tutariho umugayo imbere yayo. Bibiliya ijambo ry'Imana yabivuze neza aho yavuze ngo tutariho umugayo, kugira ngo tube intore tudafite umugayo cyangwa se tudafite inenge. Gutoranya kwayo ni ukwakera, kuko uhereye mu minsi ya kera Imana yifuzaga kugira abantu batunganye rwose, bafite amagara mazima, bafite imibereho mizima, bafite kwibwira kuzima, ndetse bafite intekerezo zituje zimeze nk'iz'Imana. Nicyo cyatumye Imana ivuga iti tureme umuntu ase natwe, agira ishusho yacu kandi amere nkatwe. Maze Imana irema umuntu ngo kandi afite ishusho y'Imana, niko umugore n'umugabo Imana yabaremye. Ingorane zaje kuba nuko abantu Satani amaze kubacumuza, Imana yitegereje imibereho babayemo, maze igiye kubona ibona kwibwira kwabo ni kubi gusa. Ibi byari biturutse ku bintu bitandukanye, kuko hari mu minsi ya Nowa byari biturutse mu byo barya, biturutse mu byo banywa, biturutse mu byo bavuga, biturutse mu byo bararikira, biturutse mu byo bakora. Imibereho yaba ari mibi gusa ibabaje, maze Imana ibitegereje iravuga iti dore bahindutse babi gusa, no kwibwira kwabo ni kubi, kandi noneho gusigaye kuri mu maraso, kuko ni ukwiteka. Umwana aravuka, akavuka afite kwibwira nk'ukwasi. Ibyo none byakomeje kuba mu mubiri wa se, nta nibyo abana bavukana. Maze Imana ibona nta bundi buryo yabikemura keretse kubarimbura ikabamara, ikongera kurema ishyanga ritunganye, izaha amabwiriza yayo, izaha amategeko yayo bakayagenderamo. Nubwo bitabaye ngombwa ko yongera kurema, yafashe Nowa, umuntu wari umeze nk'uko Imana ishaka, maze imukomoraho amahanga yose, kandi mu rubyaro rwe niho havutse Aburahamu. Maze Aburahamu Imana imutoraniriza kuba ishusho ngero no kuba ipica mu mahanga yose. Hari andi mahanga atandukanye Imana yari yaratoranije. Mu migisho twarangije twabonye uburyo Imana yari yaratoranije Abanyasiriya, irongera itoranya Abanyetiyopiya, yemwe yari Imana y'amahanga yose. Ariko igeze ku Bisirayeli, murebe mu Kuva igice cya 19 umurongo wa 5, maze ibaha amabwiriza akomeye, irababwira iti none ni munyumvira mukubahiriza isezerano nzagirana namwe.
ryari isezerano rikomeye, ryari isezerano ryo kumvira, ryari isezerano ry'urukundo, ngo nimumvira mugakomeza isezerano nzagirana namwe, muzaba ubwoko bwanjye bw'umwihariko natoranije mu mahanga yose, isi yose ni iyanjye, ariko mwebwe muzambere igihugu cy'abatambyi, muzambere n'abantu baziranenge. Imana yifuzaga ko ubwoko bwayo, nubwo yabivuze neza iti isi yose ni iyanjye, ariko mwebweho ndabatoranije ngo muzambere abaziranenge, muzambere n'igihugu cy'abatambyi. Si ubwa mbere Imana yari itoranije ikintu kimwe mu bintu byinshi, yari yaratoranije isabato maze iwuhindura umunsi w'umwihariko, iwuhindura umunsi wera, kandi ikora ibintu bitatu bikomeye, kuko yawejeje iwuha umugisha, irawuruhuka, maze uhinduka umunsi utandukanye cyane n'indi minsi yose. Ndetse no mu bihe by'intambara amaraso yamenekaga ku yindi minsi, maze bagera ku isabato bakaruhuka. Nuko Imana itoranya n'Abisirayeli, maze basaba guhinduka ubwoko bwatoranijwe, maze igihe yababwiraga ngo muzambere abatambyi bera, muzambere n'abaziranenge, hari icyitegererezo cyari kiri mu mitima yabo, kiri no mu ntekerezo zabo, mu ntambara barwanaga, mu mibereho bagiraga, no mu maturo baturaga, no mu byo banyagaga. Iyo barangizaga kunyaga, iyo bamaraga gutsinda ababisha babo, batoranyaga intama, bagatoranya amatungo atagira inenge, maze akaba ari byo bazanira Imana, bakabizanaho ibitambo byoswa. Igihe ababwiraga rero ngo muzambere n'abantu b'abaziranenge, bahise bumva neza kuba umuntu ari umuziranenge icyo bisobanuye. Ni ukuba afite amagara mazima, ni ukuba afite intekerezo nzima, ni ukuba afite kwibwira kuzima kumeze nk'uko Imana ishaka. Nuko noneho byari byoroshye cyane kugira ngo babyumve, kuko amambere bari barahawe itegeko rivuga ngo umuntu wakoze ibi n'ibi, umuntu umeze gutya, antura intama 3 zitagira inenge. Niyo batoranyaga intama ziribwa ku munsi wa Pasika, batoranyaga intama zera, zitagira amabara, zitagira inenge. Nuko noneho uku kwera kwari kuri mu mitima yabo, kandi bari bagusobanukiwe rwose. Nicyo cyatumye Imana iha Abisirayeli amategeko atandukanye kugira ngo bakomeze gusigasira ubusugire bwabo. Bwa mbere bahawe amategeko agenga ibitambo, barongera bahabwa amategeko arebana n'iby'iminsi mikuru, barongera bahabwa amategeko agenga intambara, bahabwa amategeko arebana n'ubucamanza, maze bahabwa n'amategeko agenga ubuzima. Aya mategeko agenga ubuzima, umuhanga umwe wakomeje gucukumbura iby'isezerano rya kera yaravuze ati yabaye abanyamahanga bose, abize bose, abashakashatsi bose barateye umugongo ibyo bahugiyemo, maze ubushakashatsi bwabo bakabwerekeza mu isezerano rya kera, bari kuvumbura imibereho ikomeye yajaga gukumira indwara ziriho muri iki gihe, ndetse n'izari kuzaza n'ubu zitari zaduka. Uyu mushakashatsi yabivuze neza igihe yagaragazaga yuko amategeko yose agenga ubuzima, indwara zose zabashaga gukira, ubwo itorero cyangwa ishanga ry'Imana ryashoboraga kuzirinda bagendeye kwa ariya mategeko, kuriya muzingo w'amategeko yarebaga ubuzima bwabo. Ariko kuri iki gihe ishanga rya Isirayeli ryarazimiye, maze n'ibyo bacukumburaga birazimira, maze buri muntu wese akomeza agenda mu nzira ze. Ni nako umuhanuzi Yesaya yavuze ngo twayobye nk'intama, kuko buri wese yifatirize nzira, maze tukaba tutagikozwa cyangwa se tutakiga cyangwa tutagishishikarira amahame yagengaga imibereho mizima. Imana uhereye mu irema yifuzaga ko tugira amagara mazima twese, kandi ni nako yaturemye, maze none uhereye ubwo itangira kwimenyekanishiriza mu irema.
iyo abantu bitegereje uko Imana yaremye ubwonko, maze ikareba ubushobozi yabuhaye, maze ikareba uburyo ubwonko bukora ku buryo butangaje, bakomeza gutekereza yuko ibyo ari byo byose bashobora kuzasatira Imana mu mikorere yabo, maze bakamara imyaka babigerageza ariko bikabananira. Niho bakora amarobo, maze bakayagerageza uko bayaha uburyo yajya akora ibintu, uburyo yajya aterura, uburyo yajya akora ibintu, uburyo yajya asimbura abakozi, ariko bakarenga ntibagere ku bushobozi bw'Imana. Imana rero yimenyekanishije mu irema ryayo, igihe yaremaga abantu, igihe yaremaga ibintu, igihe yaremaga ibizengurutse isi byose, ndetse uhereye ku itangiriro kuri Adamu ukaza ukazagera igihe Imana yahagurutsaga Mose, abantu n'icyo gihe bari bakizera yuko Imana ariyo yabaremye. Muribuka ko mu gitabo cya Yobu utari umwisirayeli, yari afite inshuti ze zo mu mahanga ya kure, ariko igihe bazaga kumusura baramubwiraga batubanza ari Imana iteje ibyago, kuko ni Imana ikiranuka. Iyo umuntu abaye umunyabyaha Imana iramuhana. Urumva yuko muri bo bari bazi Imana, bazi no gukiranuka kwayo. Nanone uhereye kuri Mose ukazana ku bandi bakurambere bose, ukagera n'igihe cya Kristo, abantu bose bari bakizera ko baremwe n'Imana, niyo mpamvu bari bakigendera mu mabwiriza yayo. Ndetse uhereye kuri Mose ukageze ejo bundi mu cya 800 hafi na 40, nabwo abantu bose ku isi hose bari bakizera yuko ari Imana yaremye abantu. Nubwo hari hariho abahakanyi, abacurabwenge barakuraga bakabaho bahakana Imana. Hari umwe wari ugeze igihe cyo gupfa, yarakoze uko ashoboye kose ahakana Imana, maze abonye agiye gupfa, maze ahamagara abigishwa be arababwira ati aho bigeze mwemere Imana, mwemere no kugendera mu nzira zayo nk'uko amatorero abyigisha. Nimuzasanga itariho, n'ubundi muzaba mutarahombye, kuko muzaba mwarabayeho neza. Ariko nimusangiriho, izabaha n'ubugingo buhoraho. Ni ukuri abanyabwenge bose barashakashatse, ariko kugera mwa kiriya gihe bari bakizera yuko Imana ariyo yaremye ibiriho byose. Ariko mu minsi yakurikiyeho ndaje mbereke gatoya uburyo abantu twamaze kuva mu isezerano ry'Imana mu cya 859. Nejo bundi ni mu minsi ya vuba, ntabwo ari kera cyane, kuko hagati yacu n'uwo mwaka harimo 1900. Urumva ni imyaka itararenga 200, kandi hari uko bavugaga ngo igikona kimara imyaka myinshi, hari n'abizera ko kigeza ku myaka 200. Urumva ko ubwo bibaye ari byo, ibikona byavutse icyo gihe byaba bikiriho. Ariko nta buhamya bwabyo mfite. Ariko urumva ko ntabwo ari kera. Ejo bundi hahagurutse umusore umwe wigaga muri teoloji, maze igihe yigaga teoloji, maze yumva imyuka itangiye kuzamukira muri we, maze yumva ashobora kurema ibintu bishya, ashobora gutangiza ibintu bishya kandi bigakwira mu isi. Maze akomeza gutekereza, uwamubyaye yatwise nk'abandi, aronsa, araheka, ariko atazi yuko ahetse ishano. Uyu muhungu yitwaga Darwin. Uyu Charles Darwin igihe yari ariho, maze amaze kuba umusore ari kwiga teoloji, maze bigeze igihe aviramo hagati, maze atangira gucukumbura, maze yandika igitabo yise ngo inkomoko y'ibiriho byose. Niwe watangiye kwadukana inkuru ati byari byo byose ibi bintu biriho ubanza ari nk'imyuka yahuye, maze ikarema ikintu kiri hamwe.
maze icyo kintu kiri hamwe kikaba kiri mu mazi, maze uko kigenda gikura hakaboneka umunyorogoto ukaba ku kintu cy'igisinde, maze uko bukeye nuko bwije wa munyorogoto ukagenda ukura, maze bikazagera igihe ukagira amaguru n'amaboko, ndetse bikazagera igihe ugahinduka nk'imbwa, nk'akanyamaswa, ariko bikagera igihe ukeguka ariko ugifite umurizo, maze bikazagera igihe hagahinduka nk'umuntu. Maze iyi nyigisho uyumvise gutya, nanjye mbivuze gutya, ntabwo wabyemera. Ariko nibajije amagambo akomeye umuntu w'Imana Pawulo yandikiye Abagalatiya, igihe yabandikiye mu gice cya mbere ku murongo wa 6 aravuga ati ndatangazwa nuko mwimuye vuba mutyo mukareka wabahamagariye guhabwa ubuntu bwa Kristo mukaja ku bundi butumwa. Pawulo byaramutangaje, yaramenye uburyo Abagalatiya batangiye kuvangirwa, batangiye kugira izindi nyigisho ariko ziri gukwira bwangu. Yari yaramenye icyitegererezo cya Kristo igihe yabwiraga abigishwa be ati mwirinde inyigisho cyangwa mwirinde umusemburo w'abafarisayo. Pawulo urwo rugero nawe atangira kurukoresha ati murabona umusemburo naho waba mutoya utubura irobe ryose, ukarambika amari gato mukanya umukati ukaba umaze kuzura ameza. Inyigisho z'ikinyoma zuzura vuba, zikwira vuba mu ntekerezo zacu. Ubu habaye umuntu haguruka maze agatangira agasobanura, niyo yakoresha icyumweru kimwe yerekana uburyo itabi rishobora kuvura asima. Icyumweru kimwe gusa twese twaba twaryadukiriye. Aramutse umuntu ahagurutse akakongorera atari ko burya rero urumogi iyo ugafashe ugashyira mu cyayi ugasomesha umwana ahita akira ibyo mu nda, ahubwo atangira kurya maze agakura neza. Ntawamenye iyo ababyeyi barukura. N'ubu mbivuze hari abakumyeho agatima kandi turi mu nzu y'Imana. Ati ndatangara uburyo iyo nyigisho y'ikinyoma ihita yamamara vuba. Ubu ngubu kugeza ubu mu mashuri yose yo ku isi na hano mu Rwanda, iyo nta muntu ushobora kurangiza amashuri ya segonderi mu wa 3 atize uburyo Afrika ngo ari inkomoko y'abantu cyangwa berceau de l'humanité. Ni n'ikibazo nari narafashe mu mutwe ngo sobanura uburyo Afrika ari berceau de l'humanité, maze nkerekana ukuntu ngo amagufa y'umuntu wari umaze imyaka niba ari ibihumbi ariko ubanza ari amagana, ibihumbi byinshi ngo ryabonetse muri Tanzania. Maze naba nabyanditse ku rupapuro, mwarimu yahagera akavivura, kandi ku isabato ikurikiyeho tugahurira mu rusengero. Iyo nyigisho yamaze gukwira hose. N'igihe nari umwarimu muri segonderi nigisha Icyongereza, nigisha n'amateka, nageze kw'icyo cyigisho nanjye ndatangira ndagitondagura imbere. Iyi nyigisho y'ibinyoma Satani yayishize mu kanwa kacu, ayishira no mu kanwa k'abantu bose, sinzi uko byagenze. Nuko noneho ibyo ngibyo akaga gatangaje kuva ku byanditswe byera kazanye. Murabona ko mu cya 859 hari impamvu Satani yamuhagurukije vuba ikubagahu, nuko marayika yari yarabwiye Yohana ati mwijwi ry'impanda rya marayika wa 7 ubwiru bw'Imana buzaba butangiye kumenyekana kuko yari yarabibwiye abahanuzi ba kera. Niho isabato izongera kumenyekana, niho irema rizongera kumenyekana, niho urubanza ruzamenyekana, niho abantu bazatangira kwigengesera, batangire kumenya ubutumwa bwo kwirinda, batangire kumenya ko imibiri yabo ari insengero z'umwuka w'Imana uri muri bo.
maze noneho mu mpanda y'ijwi rya marayika wa karindwi, Satani n'igikenya yari yarabimenye, abonye iyo mpanda itangiye kuvuga ati turashize, ibintu birakomeye, none isi yose igiye guhagurukira rimwe. Maze ahita ahagurutsa Darwine ati nawe tangira hakurya, maze utangira uvuga ko Imana itabayeho, utangira uvuga ko irema ritabayeho, maze bya bitabo byose bibe bihindutse zeru. Maze noneho izo ntekerezo ubu zakwiye mu mitima y'abantu bose, zakwiye mu nyigisho z'amashuri yose. Akaga byazanye ni uko irihindagurika ryazanye kwihugiraho no kwanga abandi, ndetse no kwiyanga umuntu ku giti cye, maze ntiyibuke yuko ari mu itorero ryatoranijwe, ntiyibuke ko agomba kwitungira amagara mazima, ahubwo akaba nk'intama yazimiye. Mu gihugu cy'Ubuhindi iri hame rirakarishye cyane. Habayo ubwoko bw'abakire, hakabayo n'ubundi bwoko bita intouchable bw'abakene cyane. Ejo bundi nasomaga mu kinyamakuru kuri BBC, igihe nagisomaga, umukire cyane ngo yari yarakopye umukene biswi yo guha umwana ari kurira, maze amara igihe kirekire yarabuze ayamwishyura. Maze none wa mukire ngo aragenda, we uwo mukene n'umugore we abaca ibihanga kugira ngo bibe bihinganye na biswi y'abakopye. Kandi iyo yishe umuntu gutyo, kuko ari bwo bwoko butegeka mu Buhindi, aba yishwe na leta. Narongeye mbona undi mugabo ngo yari yarazanye umugore we kwa muganga, aherekejwe n'agakobwa ke k'imyaka nka 11, maze umugore arahapfira. Ariko kuko bari abo mu bwoko bw'abakene, babima ambulance yo kujyana umurambo. Maze kuko bari abakene, amupfunyika mu bitenge n'imifuka, arangije aramwikorera, agendana umurambo ngo agenda ibirometero 11. Maze abantu bagize isoni bamubonye, aruha agatura, karuhuka, kongera akamwikorera. Maze umuntu agira isoni, abaha imodoka aramutwara ngo amugeza mu birometero nka 70 aho bari batuye. Ubikiremwa muntu nta gaciro kigifite. N'ibihugu bifite demokrasi, itegeko rivuga yuko mu gihe cy'umutekano muke, umutekano w'igihugu uba uri hejuru y'ikiremwa muntu. Nuko muri iyi minsi nanone nicyo Yesaya yakomeje avuga ati twayobye nk'intama zazimiye, buri wese yanyuraga mu nzira yishakiye. Ni muri Yesaya 53 ku murongo wa 6. Byatuzaniye akaga gakomeye, kuko Hitler igihe yamaraga kwizera inyigisho za Darwine, yaravuze ati noneho abanazi nibwo bwari ubwoko bwa mbere ku isi, naho abayahudi n'ubwoko bwaje nyuma, ngo hamwe n'abirabura. Ngo ariko wamugana urebye n'ukuntu basa n'uruhu rwabo, ngo koko biragaragaza ko baje nyuma. Maze noneho niho abantu bahereyeho, maze aho kwirinda ahubwo ntibarinde na bagenzi babo. Maze ubu ngubu kuko Bibiliya bayihinduye idadi, kuko batakireba iby'umwuka w'Imana, iby'umubiri byarangiritse, niho indwara zakomeje kuba nyinshi, niho zakomeje kutwugariza, niho indwara z'imitima, niho indwara za kanseri, niho indwara z'ubuhumekero, niho indwara za diabete, niho indwara zitandukanye zose zuririye kuri uko kutirinda. Ejo bundi Ebola yaraje, maze ica ibintu mu bihugu byinshi. Yari iri kugenda ikura nk'uko umwotsi cyangwa se umucyo iyo hari umwijima izuba rikarasa gatoya rihita rikwira mu gihugu hose. Wasangaga ngo iki gihugu cyafashwe, bukeye na kiriya, bukeye na kiriya, bukeye na kiriya. Ariko ihame ryari rimwe, nta niyamahame yagengaga Abisirayeli kuwafashwe n'ibibembe. Nta gihe na kimwe ibibembe byigeze birimbura umuryango wose muri Isirayeli, ahubwo warwaraga ibibembe byaranduraga
naho yabaga yicaye habaga handuye, n'imyenda yambaye yabaga yanduye. Nuko itegeko ryari rimwe gusa, kumushyira ahantu ha wenyine, maze bakamenya uko bamwitaho, bakamenya uko bamufasha, maze bikagarukira aho mu muryango mutoya gusa, bitarinze gufata ibihugu byose. Kandi aho ni mbere y'imyaka ibihumbi byinshi. Ariko ubu ngubu hapfuye abantu batagira ingano, hakoreshejwe amafaranga atagira ingano, kuko batemera kuyoborwa n'ibyanditswe byera. Sida yugarije isi muri iki gihe. Kuyirinda byari byoroshye. Ubu baravuga bati tugiye kwiga uburyo bwo kurwanya sida. Ngo none ikintu turakora nuko turubaka inzu nini cyane yo gukoreramo ubushakashatsi, ndetse kuri budget tuzashyiramo miliyari 6 z'amadolari. Maze abandi bati natwe twatangiye gushaka ubundi buryo. Ngo prudence zakoreshwaga, udukingirizo twakoreshwaga twari tugufi, none tugiye kutugira tureture. Ibyo nabyumvise muri Pakistani, ngo abagabo basaba yuko udukingirizo twakoreshwaga ari tugufi ngo bakongera uburebure. Mbega ukuntu isi iri mu kaga. Ariko uburyo ni bumwe gusa, uburyo twari gukiriramo ni bumwe gusa, ni ukwirinda ubusambanyi ndetse no gukomeza y'amabwiriza agenga imibereho ya muntu. Imibereho yarangaga Abisirayeli, uwabaga afite indwara runaka ndetse n'abantu bazima, nta watumaga amaraso ye ahura n'ayundi. Barigengeseraga mu mibereho yabo. Amagara mazima rero arahenda cyane. Ab'Imana yitoranirije nibo bonyine yahaye ibanga ryo kwitungira amagara mazima. Abo ngabo nibo bazamenya uburyo birinda indwara, nibo bazamenya uburyo birinda kugubwa nabi, nibo bazamenya uburyo birinda ibyorezo, niho bazamenya kwirinda indwara zandura, nibo bazamenya uburyo bwo kwirinda ibiza, nibo bazamenya uburyo bwo kwirinda indwara zo mu mutwe. Nuko uyu muntu yahangayitse cyane. Salomo yabivuze neza ati burya umutima unezerewe ni umuti mwiza. Ngo mbese ninde kwiganyira bibasha kongerera umunsi umwe wo kurama? Ninde byakungura n'urushyi rumwe rw'ibyo kurya? Kuko Kristo yabibonaga kera. Izo ndwara muri iki gihe zirimo kwica abantu benshi, ariko nta yindi mpamvu nuko bavuye ku isoko, ari byo byanditswe byera, maze bakabirindukirira izindi mana, arizo bise budget, arizo bise ubushakashatsi, arizo bise amafaranga, arizo bise inkunga za leta, arizo bise ibigega by'abigenga n'abikorera ku giti cyabo, maze ibyo byose birabarindagiza, maze indwara zikomeza kuba akaraha kaje he. Igihe Imana yaturemaga yifuzaga ko tumera nkayo, tukagira ubumenyi nk'ubwayo, tugatekereza nkayo. Nuko Satani amaze kubidobya, amaze kubizambaguza, no kwibwira kwacu kubaye kubi, ubu uyu munsi wa none Imana iri kuturema bundi bushya, kuko turabo yatoranije. Mu Befeso nk'uko twabisomye, ngo yadutoranirije kera. Yadutoranije kera nk'uko yadutoranirije muri we isi itararemwa, kugira ngo tubabera tutariho umugayo imbere yayo. Imaze kudutoranya, imaze kuturema, tumaze kugwa, yongeye kuturema bundi bushya ubwo Kristo yaducunguraga. Amaze kuducungura, yatangiye umurimo ukomeye wo kuturema bundi bushya, kandi uwo murimo nta na hamwe utandukaniye n'uriya murimo yakoze igihe yaremaga mu minsi 6. Bwa mbere yaremye umucyo, bwa kabiri irema isanzure, bwa gatatu irema ahumutse n'ibimera, bwa kane irema ibiva bitatu, bwa gatanu irema ibiguruka mu kirere n'ibyo nibiba mu nyanja, bwa gatandatu irema umuntu, irema n'amatungo. Imaze gushiraho umuryango, maze iduha kuruhuka, ishyiraho ikiruhuko. Muri iyi minsi ya none ibi hari icyo bitwigisha gikomeye, nuko isi yari itagira ishusho, utarumeze
wamenya ukuntu imeze, wari umwijima gusa, wari umuhengeri gusa. Ibyo ntabwo bitandukanye n'umutima w'umunyabyaha, kuko ntugira ishusho, wuzuye ububi gusa, wuzuye umwijima, wuzuye umuhengeri y'ibyaha n'icuraburindi n'idindiri ryo gukiranirwa. Nuko Imana igiye kumurema, ikintu cya mbere ikora nuko Mwuka w'Imana kera yagendagendaga hejuru y'amazi kugira ngo akomeze gutegura umurimo wo kurema ku isi, anakomeza kugendagenda ku mitima yacu. Nubwo yuzuye idindiri ry'umwijima, nubwo yuzuye icuraburindi rikomeye, Mwuka w'Imana niwe ukomeza kugenda ku mitima yacu. Uwo Mwuka w'Imana niwe utuma tudashiraho, nukomeza kuturehereza gukiranuka. Maze Mwuka w'Imana yamara kudutegurira kwakira Kristo, Imana ikaza kuri twebwe, yatugeraho, maze yareba mu mitima yacu, igategeka iti noneho ndashaka ko haba mu mucyo. Maze umucyo wa Kristo, rya zuba ryo gukiranuka, rikabandurira mu mitima yacu, rigatangira gusenyera Satani na kamere y'icyaha, maze tugatangira kuvirwa n'umucyo uva mu ijuru. Ngo ku izuba rituvira rikarabagirana, niko n'umucyo wo mu ijuru ngo wansabye mu mutima, ukuramwo iby'amanjwe, utangaza ibihishwe, ngo kuko mu mutima wanjye nahatuje Uwiteka. Umwuka wera iyo amaze kuba muri twe, kandi Imana imaze kurema umucyo muri twebwe, kandi Kristo yarabivuze ngo uhereye aho umucyo wabereyeho ndiwe. Nuko noneho hari ikintu yavuze, ntabwo yarindiriye ko abandi babibona, ntiyarindiriye ko amahanga bivuga, ahubwo ngo nuko Uwiteka aritegereza abona umucyo ari mwiza. Nuko natwe yatangiye kureba mu mitima yacu, abona dutangiye kunyenyeza no kwakira umucyo wa Kristo, atangaza ko umucyo ari mwiza, atangaza ko tubaye beza, atangaza ko tubaye abana be, maze agakomeza agakora indi mirimo mu mitima yacu, atugarura ku rufatiro, kuko turabo yitoranirije. Maze ikindi cya kabiri ikora nuko imaze kurema, yaremye isanzure, maze iceyura ibintu, maze ibintu biratandukana. Nikikora ni bwa bushobozi duha bwo gutandukanya ibyiza n'ibibi, maze tugatangira kwisanzura, tugobotowe mu inarije, tugobotowe mu businzi, tugobotowe mu kwiyandarika, dutangiye kwisanzura no kuyoborwa n'umucyo wa Kristo. Ikindi nanone yaremye ahumutse, ahumutse imaze kuharema, hari icyo bishushanya muri twebwe, nuko imaze gusenyera Satani na kamere y'icyaha, nta muhengeri w'inyanja y'ibyaha ikiri mu mitima yacu, nuko ahumutse haboneka ihashinga intebe yayo. Nicyo cyatumye avuga ati dore ndi ku rugi ndakomanga, umuntu nakingura nzinjiriwe dusangire. Azaturana natwe, abe Imana yacu kandi abe muri twebwe. Ikindi nanone umunsi wa gatatu turibuka yuko Imana yaremye ibimera. Ibi bimera yaremye hari icyo bishushanya. Ibi byari ibimera bifite indabyo, bifite amatunda, biryoheye amaso, biryoheye n'akanwa, biryoheye n'inkanka. Niyo mpamvu umuntu wamaze kuvirwa n'umucyo wo mu ijuru, umuntu wamaze kwakira Kristo mu mibereho ye, umuntu wamaze kugira intebe y'Imana muri we, nta kindi agira nuko atangira kwera imbuto, kugira amatunda yo gukiranuka. Ni utangira kugira amahoro, ni utangira kugira ibyishimo, ni utangira kwihangana, ni utangira kugwa neza, kandi ni utangira kwirinda, kuko umubiri we uba waramaze kuba urusengero rw'Imana. Nuko igihe yaremaga ibiva bitatu, n'ubundi hari icyo bishushanya mu mibereho yacu, nuko muri ibyo bihe itadusiga ngo tugende mu mwijima, kuko yavuze ngo uri kumwe nanjye, umfite ntazagenda mu mwijima na hato, kuko nzamubera umucyo. Yesu ni utubera izuba ryo gukiranuka. Nanone igihe yaremaga ibyo byose, mu kirere hari hacecetse, abari gutega amatwi bagatega amatwi, nta kintu bari kumva. No mu nyanja hari hatuje. Nakundaga koga mu mazi, maze ngakunda ahantu hafite ubujakuzimu burebure, kuko natinyaga kugera ikuzimu ngahura n'urutare. Maze igihe twakundaga kujya ikuzimu cyane,
twabonaga amazi y'umukara ahantu hijimye cyane, maze ho tukahatinya. Isi kimara kuremwa, inyanja yari ituje. Iyo twarebaga turi koga tukabona amazi agenda yigira gutya, twamenyaga ko hari kuzereramo amasamaki, maze tukamenya ko nta nyamaswa ziryana zirimo, nk'inzoka ziba mu mazi, nk'ingona. Aho niho twabipimiraga. Iyo twarebaga tukabona amasamaki ari menshi, maze inyanja tubonye ituje, ikiyaga tubonye gituje gicecetse gusa, tukagihungira kuri. Nuko noneho Imana imaze kurema iyi nyanja n'ikirere uko byari bimeze, hari ikintu yakoze, nuko yujujemo ibiguruka byinshi, maze amajwi atangira gukwira mu birere hose. Niko n'umuntu uri guhinduka, niko n'umuntu Imana iri gukora ibitangaza mu mutima we, ubona atangiye kwigengesera, ubona atangiye guhinduka, maze yatangira kwera za mbuto zo gukiranuka, maze amakuru agatangira kwamamara mu birere by'ijuru, abamarayika bakabibwirana, bagatanga raporo ku Mana, maze abantu hagati yacu tukabibwirana, muri korari bakabimenya, mu muryango bakabimenya, ku kazi bakabimenya, inkuru zigakwira nk'uko inyoni zikwira mu kirere hose zijwigira. Akaba ariho amakuru y'umuntu w'Imana akomeza kuzerera mu birere byose by'isanzure, kuko ni umurimo ukomeye wo kuturema bundi bushya. Kandi uwo murimo watangijwe na Kristo ubwo yitangaga ku musaraba. Kandi iyo bimaze kumera gutyo, nta kindi dukora, n'iki Imana yakoze ku munsi wa gatandatu, nuko yashizeho umuryango. Natwe iyo tumaze guhinduka, nta kindi umuntu aratureba, akatubonaho imbuto zo gukiranuka, akatubonaho kwirinda, akatubonaho ubugwaneza, akatubonaho amahoro, akatubonaho kwihangana. Kandi iyo ni ipaki. Burya abahanga bazi iby'amapaki, ipaki iba yuzuye iyo nta kantu na kamwe kavuyemo. Iyo ugize kukuramo, ntabwo iba ikibaye ipaki, ahubwo ibibaye iki? Detaye. Hano aya matunda yo gukiranuka umuntu ayagira yose, cyangwa akaba yabuze yose. Ntabwo ushobora kuvuga uti rero burya kwishima ntabwo ari impano yanjye, niyo mpamvu mubona mpora mpekenya amenyo, ariko ibindi byose ndabifite. Nta nubwo ushobora kuvuga uti burya kwirinda ntabwo ari impano yanjye, niyo mpamvu niyandarika, niyo mpamvu nifata uko mbonye, niyo mpamvu nconshomera ibyo mbonye byose ntacyo mpitaho. Ariko ngira urukundo, nkagira amahoro, nkagira kwihangana, nkagira ubugwaneza, ibindi byose ndabigira. Impano za mwuka uzigira zose. Amatunda ya mwuka wera uyagira yose. Ntushobora kugira urukundo utagira ingeso nziza, kandi wagira ingeso nziza utagira ubugwaneza, kandi ntiwagira ubugwaneza utagira kwirinda. Nuko ibyo byose iyo tumaze kubyuzuza, niho abantu bakumbura guhinduka inshuti zacu, maze tukagira umuryango. Kandi uwo muryango ni naho na Kristo twitegereza, akabona tutagikwiriye kuba mu isi. Ni naho ijuru, ni naho wa munsi urushaho kutwegera, kugira ngo dutahe tujye kubana n'Imana iteka ryose. Uwo munsi tuzongera kuwugira. Ubu tubona igishushanyo cya buri cyumweru, ariko tuzawugira mu buryo bwuzuye. Ubwo tuzagera mu bwami bw'Imana, niho tuzaruhukira. Muri iyi minsi ya none, Imana yadutoranirije kwera, Imana yadutoranirije kubaho turi abaziranenge, Imana yadutoranirije gukiranuka, kugira ngo tube ishyanga ryayo mu mahanga yose, tube ishyanga ritandukanye n'andi mahanga, tube ishyanga Imana yirongeye, kandi tuba abatambyi b'ubwami. Niyo mpamvu muri iyi minsi ya none, Ellen White hari amagambo yanditse akomeza kudufasha, avuga ati amahame yo kwirinda.
agomba kugenga imibereho ya buri mukristo. Imana igomba kuba mu ntekerezo zacu. Icyubahiro cyayo kigomba kugaragarira mu bo yitoranirije. Tugomba kwitandukanya ibikurura by'isi bifata intekerezo zacu bikadukura ku Mana. Tuyoborwa n'itegeko ryera ryo guha umwanya Imana igategeka imibiri yacu n'irari ryacu n'intekerezo zacu, kugira ngo bitazadutandukanya, bitazadukura mu kwera no gutungana nk'uko Imana ibidusaba. Ni mu gitabo cyitwa Health Ministries cyangwa umurimo w'ubuvuzi, ni ku ipaje ya 43 mu gitabo cy'icyongereza niho nabyandukuye. Muri iyi minsi abantu bifata uko babonye, ariko mu migani Salomo yabivuze kera avuga ati hariho inzira zitunganiye umuntu, ariko iherezo ryazo ni inzira z'urupfu, ni inzira zo kwangwa n'Imana, ni inzira zo guhemuzwa rwose, ni inzira zo gucibwa witeka. Hari inzira zitunganiye abantu, ariko iherezo ni inzira z'urupfu. Mwibuke kare twabonye amagambo akomeye avuga ngo nuko rero uhangara gusenya ingoro y'Imana, uhoraho nawe azamuhindura ivu. Nuko usenya ingoro y'Imana maze akirengagize amahame yo kwirinda, kandi azi ko ari ishyanga ryera, azi ko yatoranirijwe muri Kristo uhereye kera. Ni ukuri azatsembwa na Kristo, ntabwo ahe hazagaragara. Ariko aya mahame yo kwirinda muri iki gihe cyacu arakenewe, akwiriye kugenderwaho, akwiriye kubakwaho kuruta mu bihe byabanje uhereye kera, kuko turabo Imana yaronse. Mu mahanga yose nta rindi shyanga Imana yari ifite maze itoranya Abisirayeli, kandi ku isi hose nta hantu yari ifite yubaka inzu yayo, nicyo cyatumye itoranya Yerusalemu. Nuko muri iyi minsi ya none nta handi hantu Imana ifite, nta bandi bantu bayumvira, nta bandi bantu yabwira ngo batange imibiri yabo ibi bitambo bizima, keretse twebwe kishyanga ryatoranijwe. Reka nje namwe duhuguke, dufatanye, tugaruke ku rufatiro rwa Bibiliya, maze dukomeze kwiga aya mahame yo kwirinda, kugira ngo ubwo Yesu azaza azasange dukiranutse rwose, azaduha ikamba ry'ubugingo. Nibyo mbasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Ejo tuzaganira ku buryo Temperance yari yifashe mu isezerano rya kera.